Muraho neza bakunzi ba Aneti Bisho, nongeye kubaha ikaze aho muherereye hose, waba uri mu Rwanda, hanze y'u Rwanda, ikaze. Nizere ko umeze neza aho uri hose, nanjye meze neza, ndashima Imana. Nkunda kubabwira ngo iyo mbyutse ntarwaye, nta gikuba cyacitse mu muryango cyangwa mu gihugu cyacu, nshima Imana. So rero uyu munsi nk'uko nari narabibemereye, ngiye kubasangiza ibintu byatuma ugira uruhu rwiza. A part yo kurya neza kugira ngo ugire uruhu rwiza, noneho tugiye kujya mu bindi bintu usiga uruhu rwawe kugira ngo rube rwiza. So rero aha mfite iyi scrub sinzi kameramani niba ari kuyibereka neza. Iyi scrub ni ya Rimon. So rero iyi hari ama scrub menshi ariko iyi ngiyi nje kuyikubwiraho no kuyigukundisha. So nkagira na kano kantu mubona hano kariho agasenda dukunze kwita piripiri. Aka kantu nako ni umuti, nako ndaje nkababwireho. Nkagira na nino makari, ngira ngo nta muntu utazi makari mu bantu bazi ibintu byo kwisiga kwita ku ruhu, nayo ndaje nyibabwireho. Rero nk'uko nabibabwiye ko nzajya mbereka ibintu byo kurya byagufasha kugira uruhu rwiza n'ibintu byo kwisiga byagufasha kugira uruhu rwiza. Impamvu ndahera kuri iyi scrub. Iyi scrub ni scrub nziza cyane cyane, ariko igizwe na Rimon. Hari ama scrub menshi ariko nagushishikariza ino scrub, sinzi niba ubona uko imeze. Ifite agafuniko hano kari gold, hano kari yellow, ikameze gutya. Iyi scrub ntabwo ihenda, aho wajya hose hari Simba wayibona, igura amafaranga make cyane, ariko ni scrub nziza cyane. Muri scrub zose wakoresheje, iyi scrub uzayigerageze. So rero hari wenda nk'umuntu uri kunyumva utazi wenda scrub ni iki, ikorwa ite, imaze iki. Scrub ni ikintu kigufasha gukura imyanda ku ruhu, ubundi mo imbere nk'umuntu utayizi cyangwa utarayikoresha iba imeze gutya. Imeze nka creme ukuntu, ariko ifitemo utuntu dutonya cyane tumeze nk'amajyani. So iyo uri kuyikoresha like nka gutya nyine, yuri guscrubinga ushira ku ruhu rwawe. So rero akenshi usanga abantu benshi batazi ukuntu scrub ikora, ukajya nk'ahantu like nko mu maspa aho bakora ama scrub, bakaba bagukora scrub ariko itari profession. Scrub rero kugira ngo bayigukorere neza, ibe yagukura, ubundi akamaro ka scrub ni ugukuraho imyanda ku ruhu cyangwa uruhu rushaje ku ruhu, kugira ngo rube rwiza nyine, ruhu rutohatoshye nyine, so n'imyanda iveho. So rero igenda igakuraho ya dead skin, uruhu rukaba rutohatoshye rumeze neza n'imyanda ikavaho. Nk'uko mubizi iyo turi koga hari igihe utoga neza nyine amavuta akagusigaraho ibiki byose, ariko iyo ukoresheje scrub ibasha gukuraho imyanda yose iri ku mubiri wawe, noneho na rwa ruhu rushaje rukavaho, uruhu rwawe hagasigaraho uruhu rwiza ruri rutohatoshye rumeze neza, ukumva umubiri wawe urakeye. So rero nk'iyo umuntu atazi kuyikoresha usanga akenshi ayigusiga gutya, akakubwira ngo arascrubinze gutya, akakubwira genda woge bikaba birarangiye, cyangwa akaba yaguhanagura n'akayisime. Oya, uzajye umubwira arascrubinga, noneho agakuramo n'akantu k'akamasaje, urumva, noneho akarindira ya scrub ko igira gute yuma,
kuko iyo imaze kuma gutya urabona iracyatose ntabwo yumye. So ahubwo iyo imaze kuma noneho nibwo scrubbinga bikavaho nk'ibintu bivunguka nyine ukabibona ko ari biri kuvaho n'imyanda. Ku buryo woze umva uruhu rwawe ruri soft rumeze neza nawe ukumva umubiri wawe uri guhumeka neza. So ntimukemere ko abantu rero ngo agukore scrub agusize gutya bitaruma akakubwira ngo ararangije. Irabanza kuma ubundi akagenda asanku agascrubbing akuba ku buryo byose biva ukagira ngo nta kintu kigeze kikujyaho. Ubu warangiza ukoga noneho nibwo uruhu ubona ko rukeye. So rero ino scrub niba ukoresha na scrub wakoresheje scrub nyinshi ariko iyi ni ukuri niba uru cyane cyane nk'igitsina gore ndabizi ko ari bo dukunda kugira uruhu rwiza rworoshye rusa neza rutohatoshye ni ukuri ngushishikarize gukoresha ino scrub nuyikoresha nzi ko uzajya muri comment ukanshimira niyo utashyiraho comment ariko nzi ko uzakugirira akamaro. Hari scrub nyinshi cyane kandi zinahenze ziri mu mbuto zose ariko iyi murabizi akamaro ka lemon. So iyi ngiyi rero ni umuti nuyikoresha uzambwira. Ubwo ndangije ku kintu cya scrub uko bayikoresha akamaro yakugirira. So rero ikindi ni ukuri mugire umuco wo gukoresha scrub aho uzi bayikora ugende uyikoreshe kandi bayigukore muri profession. Niyo wasangwa batabizi wowe wabasobanurira nk'umukunzi wa Annette Bishop wabonye uko nabikweretse ntayigukorera yigusize gutya ngo ari guscrubbinga umwemerere arayireka ikabanza ikuma noneho yarangiza agascrubbinga ikavaho ukabibona no ku mashuka biba biriho rwose byatakayeho ubona ko ari imyanda yavuyeho. Noneho ikindi nujya gukoresha scrub ku mubiri wawe uzajye bagukorera scrub ya iri iyi ngiyi yanditseho face and body scrub. Iyi niyo nziza kuko iroroshye ntago yagukomeretsa ku mubiri ni nziza cyane. Ahubwo icyo ntarayigeragezaho ni mu maso. Ntabwo nzi kubera ko mu maso bumva abantu benshi bagira uruhu ruri sensitive. So ntabwo ari ngombwa gushyiramo ibintu byose ubonye. Ariko muri kuri body scrub ni nziza ku mubiri bisanzwe. Ubwo murabyumva abantu bakunda gusa neza uruhu rwiza iyi body scrub uzayigerageze. So ikindi rero aka kantu naberetse nkababwira ko ari umuti mwiza cyane. Aka kantu nta kabantu urabona nka kwa kundi uba wisiga cyangwa warigeze kwisiga ukazana uduheri mu maso udutashi tutavaho twa buri kanya. Uyu ni umuti ku muntu wisize afite ayo matashi cyangwa utwo duheri tudakira. So ukuntu kameze rero mo imbere kameze gutya uritonde ntibazagufunikire ngo baguhe pirate. Kameze gutya ngira ngo murakabona gutya hashushanyijeho ka gasenda ka piripiri k'umuhondo ni uku kameze. Aka rero uko ugakoresha urabona nka nijoro umaze koga mu maso ugiye kuryama nta yandi mavuta wasizemo umaze koga mu maso urakisiga ariko ukagenda wibanda hahandi hari amatashi cyangwa hari uduheri noneho ukaza kugenda ugira gutya ukora mu mwaka massage kugira ngo kwinjiremo imbere. Hari igihe wumva niba hari agaheri birakurya cyangwa se nanone undi muntu kafasha wa muntu wisize amavuta akamugwa nabi akaba yashya usanga hari nk'umuntu ufite hano ibintu by'umukara umutuku kubera amavuta yamutwitse hano gutya ahantu hari umukara kubera amavuta yabiteye ahantu hahiye aka umutuku hatameze neza. Ni ukuri aka kantu ni umuti karagukorera bizakira nubikurikiza. Ntabwo ari ngombwa kukisiga buri joro uko ugiye kuryama hoya ni rimwe na rimwe
ukakisiga yego iyo ukisize wumva ufite icyo kibazo karakurya nyine ukumva ariko kaba kari kugu kwinjiramo imbere karagufasha kakagukiza ukagira uruhu rwiza ya matashi akavaho bya bintu watewe n'amavuta ibyo ari byo byose like nko gushya ibintu by'umukara ibyo byose bivaho ukamera neza uzakagerageze niba utaragakoresha uzambwira ni keza cyane ubwo ikindi rero narinkweretse ukeneye aho wagakura wanyandikira muri comments cyangwa kuri ya Instagram ya Anet Vision nkakurangira aho wagakura bakagufasha ikindi nacyo nari naberetse iyi makare rero impamvu nayiberetse ni iyihe abantu benshi usanga turwanira nyine ibintu byatuma ugira uruhu rwiza amavuta isabune byatuma nyine ucya ugasa neza rero ibyo bintu usanga wishinga nk'umuntu ufite uruhu ruri different y'urwawe ariko ndashaka bakakubwira ati wenda ngo niwisiga amakare uzabanga uzagira inzobe nziza ngo uzacya ngo umere neza dear friends iyi makare nubwo ihenze ariko ntabwo ipfa gukoreshwa n'umuntu wese niba ushaka kugira ya nzobe ipika niba ushaka kugira inzobe ukeye kandi wenda utari inzobe ahubwo wisigaga iyi makare nakubwira ko ntabwo ari yo mavuta wakoresha sibyo oya iyi makare ubundi njyewe experience nyifiteho igenewe umuntu n'ubundi ari nacyo afite inzobe yiwe ariko noneho ashaka ko inzobe yiwe icya neza igasa neza ikamera neza ariko niba wari black cyangwa se wari imibiri yombi utari inzobe iri naturel ntago bazakubwira ngo uzakoresha iyi makare ngo iguhe inzobe ipika inzobe nyanzobe isa neza hoya bazaba kubeshya niyo bakubwira ngo hano mu Rwanda ngo ntago wabona ngo originale ngo yatumize hanze niyo wayatumiza hanze my dear friends iyi ntabwo ari ku muntu ushaka kuba yanzobe ipika wisize ni umuntu ushaka kuba inzobe yiyongeye ariko yari inzobe iyi nibwo yagufasha naho niba wowe ushaka kwisiga ngo ube inzobe nziza ipika ikeye ntibazagushuke ngo ukoreshe imakare ngo izagufasha oya usanga uri igikara ariko ngo ndashaka kuba inzobe ntabwo iyi yagufasha pe wareba andi mavuta sibyo iyi makare igenewe nk'umuntu wari inzobe ashaka kongera akaba inzobe biri nyine inzobe yiwe igacya iyi yagufasha cyo rero nibyo nagira ngo mbabwire ni ukwitonda nawe ukareba ese ibi bintu bari ku umucuruzi ushobora kumugeraho kubera ko wenda akeneye amavuta kubera azi kwigisha ko wakwisiga akakubeshya ngo reba ngo aya mavuta ngo asa gutya ngo nayasize umuntu ngo nako aya mavuta ameze gutya nayasize umuntu ngo none reba uko yabaye agatangira kuguha amafoto akakwereka ibintu washiramo kugira ngo ucye my friend ibyo bintu hari igihe baba bakubeshya ushobora kubyongeramo wenda uvuga ngo makare ni nyinshi siga yonyine ntabwo ndi buke ukongeramo ibindi amagiseline ibiki byose ugasanga ahubwo utangiye kugira ibibazo by'aba bantu bisiga bagatangira kuzana ibintu by'umukara agashya akagira hano ugasanga yaratukuye ku buryo umuntu wese abona ko yisiga amavuta atari meza kuko niba utangiye kuzana amasinya y'ibintu amatashi y'umukara nko ku zuru nk'aha gutya cyangwa munsi y'ijisho cyangwa ukazana ibintu by'umutuku hano ni sinya igaragaza ko wisiga amavuta atari original atari meza tugerageze niba ushaka n'amavuta banza ugende uyakorereho ubushakashatsi urebe sibyo rero bakunzi ba Anet Vision ni ibyo nagira ngo mbasangize ku bumenyi ufite kuri ibi bintu murakoze cyane kandi ikindi mbasaba niba ubonye video yanjye ni ukuri
reka gukirikaho ubundi ngurebe wihutisha gitangire uyirangize nibwo uri bumenye ibyo navuze nibyagira umumaro ku buzima bwawe. So kandi nawe niba uri mushasha kuri Annette TV show ndagusaba gukora subscribe ubundi tukazajya tubana kuri buri kiganiro cyose na uploadinze cyangwa kuri buri video yose na uploadinze bikaba byakugirira akamaro. Ikindi nongeye kubashimira kubera ko ndi kubona noneho uko nabibasabye muri gufungura video mukayireba mukayirangiza ndabibona. Uti mbibonera he buriya nka iyo ubona hari ukuntu kuri watch time nyine ububibona views ziba zigenda ziyongera. So ntagari ukuvuga ngo kwa kundi mbonye abantu yagize views nyinshi ariko mu by'ukuri wenda bakritseho ni wayirangiza. Oya, iyo wayikritseho ukayirangiza abantu bakaba benshi ndabibona kuri watch time uko abantu bayirebye bakayirangiza. Ibyo nibyo nshaka rero. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, niba hari icyo ukeneye ikindi nabagezaho wabinyandikira nkazajya mbibagezaho. Murakoze, Imana ibahe umugisha, ndabakunda cyane, ciao.